Undi njyewe ntiyigeze abaho nta n'uzabaho ningenda ndi umwihariko. Mutima wanjye nshoboza siniruke kukumera nk'undi nde mu budasa bw'ubuzima bwanjye. Ngende nkanjye, mberwe nkanjye. Amarira nahoraga ndiranye ashyireho iherezo. Ibyishimo byanjye mbigire icyerekezo. Injangwe z'ubwenge kandi reba hazaza ntirya imbe bihaka natuye umubumbe ngenda ntekereza ndota kuba umutsinzi isirambo ndigashungera ngo ndikunzuzi zo kongera umubyimba w'urushishi rukabyibuha buyovu kuba mu isosiyete yindi mbibasha neza ariko ari akarumi cyo hejuru y'ijosi ibitero ndwana n'indoto zanjye byambereye akacyakindi rugaju yagabye ku muharuro ndaruma umutima ubanza kuri iyi nshuro n'abakemba bakabaka bazakorwaho iyi mihanda nirirwa mpiga njya ngenda ibirometero 19 n'amaguru ku kizuba kibuze ingaru gusimbuka mu bishanga nyamara simenya ko inkende yuriye igiti cyane irushaho kwerekana ubwambure we yibwira ko iri kugera mu bushorishori wagumiwe n'amenyo agamwa n'amazi sari yanteye kuvumbura ibitarabagaho ubwenge bwangira buvubura ryashyana uburyantanze ivure none ndaryama nkaripfumbata ndabona imishinga yanjye yanga nkishyirishamo akanyabugabo rya jambo rya Sokrate ngo abazi ubwenge bigira kuri buri kintu abo buri hagati kuri experience abo buri hasi bahorana ibisubizo bambona nk'uyoza igitiyo mu ruhame bakayankomera mu kibayima byaranze kagoma nemera kwigira gira umushwe kandi ntebe w'iby'agaca gakora ndaryama nkabona izi nguma nikoreye zataratse imizigo rugira yayinyatse nabyuka mu gitondo nkabona umwase wayo wongeye watse ndiruka ku makuta byo kuguduka nk'utazi ko ivazi yamenetse itongera kumurikwa mu birori ndabura inzira nanyuramo irimo ibiti bikokoye muri iki gisaka sindi gushobora kubona urufunguzo rukingura amarembo yo kumurika ndashaka kubona hari imirasire muri iki cyumba cy'isi gusa umwijima wuzuye amaso ariko umutima wanjye nshoboza iri jambo rimwe nk'inyundo rinsenyera iki gikuta niturufa imana yankati itarakinwa nikinwa nzatsinda igitego cyanjye n'akanyugunyugu kavuye mu kinyabwoya buracya ryabuye ryagawe n'abubatsi aribyo rigiye gukomeza imfuruka guturuka kera ndira mutima hagarika ikirere kigaragaje umukororombya nubwo ibyo hanze abitoroshye ariko nimva ku isi ntara ndayibayeho wibuke ko nta wundi ibyo uzaba ngo wenda yihimure menyesha ko ubukene ari nyina w'impinduramatwara zose zabaye umutima urarora ndabuhunga nkayahiga akaba nubwo mbanira abandi nabi ngo nyabone nyamara sitati nirirwa postinga imirongo yo muri bibiri irimo inyuro gusa ujye wibaza impamvu isafuriya irara mu nzu imodoka ikarara hanze ari ihenze ejo nintera agatambwe gato kangeza kwitara unshoboze singiriho niganira ubuzima ngo irye riramurika cyane wabona ari nako rirya umuriro mwinshi rikazazima vuba nyigisha ko kwihigiye no kwiyitata ari ukwigira urenze ku bandi ahubwo ari ugusobanukirwa ko nta mpamvu yo kubigereranyaho kuko buri umwe ubwo ari umwihariko yibereyeho kuko agita ishami ry'ubuzima nicayeho niritema ku mpamvu z'ako kanya ayo mahirwe ntazagaruka afata umwanya unganirize kenshi usanga icyanga cy'ubuzima kibishywe n'uko ibintu hafi ya byose byagizwe formire ngo nuta genza utyo urabutandukiriye kurya bitakunda guhumeka n'amazuru ururimi ruri hanze uko ntekereza biboneye izimbi ku rwenda buri sazi yose itambye niba utarabaye isekuru nasekuriyemo indoto zitangira waba akayunguruzo kaziyungurura ushobora kunsigira ibiheri watwaye ifu umutima atuma indorerwamo ndeberamo ibiri inyuma n'iby'imbere gusa ibaja menye ko nta tayimutego yagennye yuko ngo ngomba kuba mfite iki cyangwa kiriya mu gihe runaka ahubwo nkomeze inzira ndimo nagendeye ku gitutu cy'ikigare cyangwa undi mbone ko nta muteja w'igitekerezo ubaho kuko ibyanjye birari cyo gishoro gihambaye mfite undi njyewe ntiyigeze abaho nta n'uzabaho ningenda ndi umwihariko mutima wanjye nshoboza siniruke kukumera nk'undi nde mu budasa bw'ubuzima bwanjye ngende nkanjye mberwe nkanjye nyine nkanjye mbyine nkanjye nseke nkanjye mbe uko nagennye niturufa imana yankati itarakinwa nikinwa nzatsinda igitego cyanjye kuba ntawaremwe kubwa impanuka ariko nanone mutima ntibintere kwirara ntibimbuze gukora iyo turufu izakenera ukuboko kuyishyira mu kibuga kandi mbaye ndi umusore nkaba nta ntego y'icyo nzaba ejo mfite naba nikoreye igitebo cyuzuye amagi kandi ndi kugenda mu bunyereri mutima wanjye byature mu ijwi rirenga uti sinshaka kubaho ntacyo nishe nta n'icyo nkijije reka nzapfa ariko byibura narabayeho mashire kuba champion aho kuba uwa kabiri ndeberwaho guhora mvuga ni reka ndorere kuri uriya kuko nibiba uko nzamura mu mugongo mutima ncukuza inzara aho ndi mu buvumo butageramo izuba mbona umucyo urwungano rwanjye urwanire kuruvubura nk'umusemburo w'insinzi kitari cyangwa ukirekure kandi uburora burya umwenda utazakubera wigera wihindura urushinge ruzakuvura ntirusaba kurutera ugushinyirije menye kujonjora inama nzima kuko nazo zibaho nta mutwe umwe nk'uko ntabasha kwihuha mu jisho iyo nokowe gusa muri byose nzirikane kuba njye mutima ejo ibyari bihagaze nk'aho ibiti byakoze urukuta bizitambika nka lemfu bihinduka urutindo nambuka uyu munsi ndarwaye ariko nizere ko ejo nzakira iturufu nikinwa nzatsinda igitego cyanjye
mpagarike kwikorera isingira igihe cy'ubuzima bwanjye iturufu n'ikenwa nzatsinda igitego cyanjye aho narohamye mu nyanja nizere ko hazaza ubwato nkareremba iturufu n'ikenwa nzatsinda igitego cyanjye aho ndi mu ijoro nizeze ko umuseke uzatambika iturufu n'ikenwa nzatsinda igitego cyanjye kandi mutima uzatume mu byo nkora byose ntazabona ni njyewe nyine nkanjye mbyine nkanjye nseke nkanjye mbeho uko nagennye ni iturufu imana yankatiye itarakinwa nikinwa nzatsinda igitego cyanjye amarira nahoraga ndiranye ashyireho iherezo ibyishimo byanjye mbigire icyerekezo